uzaze tugerageze uzaze tugerageze inshuti yanjye. Ntabwo ngewe njya mvuga ngo ni amakosa ngo abantu bakora ngo ibiki n'ibiki, kuko buryo iyo urukundo rwaje nta nubwo abantu baba bagitekereza, sibyo? Yego. Baba ngo abantu bakundana ntabwo baba bagitekereza ngo amakosa ngo ese ngo bizagenda bite ibiki n'ibiki. Gusa kimwe cyo ni uko hari abantu bashaka mu kigare. Nawe hari ugutozwa n'ababyeyi ariko ukagira n'ikindi kintu muri wowe. Gutozwa n'ababyeyi gusa ntibihagije, kuko hari n'ababyeyi babikora ariko umwana akanga akagira gute bikananirana. Ahubwo gutozwa n'ababyeyi bifatanya na kamere iri mu muntu mw'imbere. Yego. Urabona hari ukuntu dukura ufite ukuntu watojwe, ariko nk'uko ngo tujya mu ma interna wajya kwiga ugasanga hari abandi abana bafite imico ihabanye we nuko umeze. Yego. Rimwe na rimwe hari abana bahita bajya mu bigare by'abo bana ugasanga noneho nabo bagiye muri ya mico b'abana bafite. Yego. Uri mu rugo nyine warashatse. Yego. Noneho indashyikirwa, harya ubwo indashyikirwa na zahabu habanza ibi. Abanza zahabu. Oya. Indashyikirwa. Ntago tubizi ngo biratuvanze. Reka tureke kubyinjira twivuga ibyo twatugiye kuvuga, biratuvanze. Kuko nubundi bira ntago bitureba. Ariko abanza indashyikirwa. Zahabu nyine ni babandi. Zahabu ni bandi baba barasoje nyine. Kuva ku myaka 30. Oya. 30. Ako se wayibaze neza. Kuva ku myaka 30 bari mu rugerega, ntago ari imyaka yo kubura. Babandi banyuma bitwa gute se? Nyine zahabu. Banyuma nyine bo mu myaka baba bamaze igihe kirekire. Nisibyo ndi kukubwira. Kuva ku myaka 30 kuzamura indi myaka yose bitwa zahabu. Yego, twikomereze. Uramvanga mvanze. Bena niwe twigeze kugirana ikiganiro. Ndagupepeye cyane Bena. Ndamubwira none se Bena ari amapeti bahabwa ati yewe ntago ari amapeti. None mvuze ngo ya yewe ndakibuka. None ngo ya yewe ngo ntabwo ari amapeti. Urumva ngo ni imbere. Kuva nakura hari igihe nageze wenda mpura n'ibintu bituma nshaka kuva ku kwizera Imana. Yego. Reka twongere tubasuhuze kandi tubifurize kugira ibihe byiza aho muri mu bice bigiye bitandukanye. Ngiye ubasuhuza ndi mwene so, kantu ka mwene so. Bimeze bite se? Ni sawa. Ni amahoro. Ni amahoro. Cyane. Minsi yari twaherukanaga mu Bugesera buriya ra? Mu Bugesera. Nge twicariye hano aho turi kwiganirira nge na Suzana. Kandi kazina ke nago nakavuga. Ariko tugiye kwigana ngira ngo hari abenshi muramuzi no muri mbyo wakorera kugana Yesu. Nkuko nabibabwiye by'umwariko mwebwe mutarasubscribinga, musubscribinge kwe ngo muzajye mubona ibiganiro byacu byinshi kandi bigiye bitandukanye, ibitaramo, ibyigisho n'ibindi byabafasha bujyana mu buryo bugiye butandukanye. By'umwariko tubabwire ko dufite ikiganiro kijya kigira inama baririmbyi, ndetse no muri kino kiganiro tuza kujya tugiramo inama baririmbyi, kuko uyu turi kumwe no muririmbyi araririmba, sibyo? Ngira ngo hari ndazi kukubwira ibibazo abantu bagiye batubaza. Ndazi kubigusomera. Tubahaye ikaze mwebwe rero. Nizere ko muhari. Suzango suza abadukurikiye. Ndabasuhuje abakurikiye Kwiringira TV, arabayikurikiye uyu mwanya turi kubivuga muri aya masaha. Ndetse n'abaza kubireba mu bihe bitambutse, turabasuhuje mwese, Imana ibahe umugisha. Bantu bati kurakaye noneho. Narakara se bigashoboka. Ntabwo byashoboka. Ntibyakunda. Mu gitondo nibwo nagize gutya nandika kuri status yanjye ndetse no kuri YouTube. Kanze ndaje nkubwira ibyo abantu bagiye basubiza, ndaje nkubwira ibyo ariko mpereye kuri status. Mpereye kuri status hari uwanditse biteke uko nari kubona hafanga, ariko reka nze bize. Umwe yanditse ati umumbwirire ko mwemera. Uwo ni uwa mbere. Yego. Undi arandika ngo mumbarize uti
nk'ubwo abaseka iki, uyu muntu uramuzi? yego ndamuzi. ubwo mubiziranyeho. Tubiziranyeho. Undi arandika tubwo abadukurikiye mbanje ibitekerezo byanyu kuko twese ni byiza ko ibitekerezo byacu byashyirwa mu bikorwa. Undi arambwira ati umumbwirire ko mukunda, umumbarize niba twazahura cyangwa akazaza kunsura mu Bugesera akanzanira na korari. Tunamusubiza uyu muntu. icya mbere ngo arankunda. Yego. murakoze cyane, ndagushimiye cyane muntu wo mu Bugesera. icya kabiri ngo niba twazahura, guhura byo birashoboka. Yego. ndetse na korari kuba yajya mu Bugesera birashoboka. Yego. ariko byanyuze mu nzira zisabwa kugira ngo korari ibashe kugenda. Ibashe kuba yagenda. Aha. Undi yanditse ati umumbarize uti ni irihe banga ukoresha ngo umenye kuririmba? ibanga ryo ntaryo nzi, nyine ni ibintu numva biza tu. ni ibintu biza, ntabwo navuga ngo ibanga nkoresha ni irihe. ni ibintu byizana nkisanga nanjye ndi kubiririmba. Ubundi si umuntu utazi kuririmba yenda ubyumva akurikira yakumva ko kuririmba umuntu ubikora nyine feeling aba afite muri ako kanya ari kuririmba ziba ari izihe? biterwa n'uko umuntu ameze n'uko ateye, ariko ngewe iyo ndi kuririmba mba numva ndi kubifiringa cyane. mba numva indirimbo hari ahantu iri kumvana, hari n'ahandi hantu ari kungeza. mbese sinzi ukuntu nabivuga, ariko amarangamutima yanjye aba mu ndirimbo. kwa kundi buriya abarokore hari ukuntu basenga. Yego. kuriya basenga basakuza bavuga cyane, nyine uba ubona hari ahandi hantu bari. Yego. uretse kuba bari gusakuza, ariko uba ubona hari ahandi hantu bari. Yego. ukabona isengesho hari aho ryabavanye, hari n'ahandi hantu ryabagejeje. Yego. kariya kantu abadivantiste ntako tugira. ariko buri wese arakagira uretse iyo umuntu ari kuririmba. nyine ndi kukubwira abadivantiste mbona dusenga. Yego. nyine ugasenga biraho. bimwe na bimwe umuntu akaba ari gusenga ari kwibaza ati inzu yanjye irahiye, imodoka zanjye zirahiye, ariko wamugari kariya kantu niko. ariko abarokore barasenga handi umubona ukabona isengesho hari ahandi hantu ryamujyanye. Yego. cyane cyane hari igihe abadivantiste wenda bitubaho iyo twiherereye. Yego. twiherereye ariko ni gakeya. ni gakeya. wenda wakoze isengesho ryawe runaka, hari igihe usenga ukumva koko hari ahantu isengesho ryawe riri kugera. ariko sinkeka ko, sinzi kabisa. rero nanjye ayo marangamutima umuntu agira b'abarokore bagira bari gusenga, njye nyagira mu ndirimbo. Yego. mba numva indirimbo hari ahantu cyane, nyine ndayifiringa, mba ndi kumva ibintu iyo ndirimbo iri kuvuga koko. Yego. nkumva nyine biri kunshengera. indirimbo ifite ahantu imvana, ifite n'aho injyana. rero biterwa n'icyo umuntu aririmbye atekereza. hari igihe abantu bamwe na bamwe tunaririmba ariko ubona nyine tudahari. Yego. tudahari tewo, twibereye ahandi hantu. icyo gihe nta kintu indirimbo yakumarira. ibyo ubisanisha no gusenga kenshi twari tubikomojeho. akenshi hari ubwo usanga niyo turi gusenga wa mungane umuntu aba ahumirije gutya akaba ari kure, ariko wa mungane akantu uvuze gahise kanyubaka. impamvu mise nkumva bumwe nibwo nigeze gusengeramo, nagiye kubamo umushyitsi, ariko ni umushyitsira cyangwa yari situwasiyo y'ubuzima ahubwo yari yahanjanye. abantu tujya gusenga tugiye bitewe na situwasiyo, mwese ndabasuhuje. yari situwasiyo yari yahanjanye runaka, noneho ngeramo narasenze handi nyine ibintu byo kwitekerezaho wumva utabifite. bavuga kuririmba ukagenda ukaririmba, bavuga gusenga nyine ukumva urimo urasenga, ukumva uri gusenga, ukumva noneho nta bintu ufite byo kwiganyira, kuko kwa kundi yenda abantu bavuze ngo turi kuvuga ngo amene, ukavuga ngo ayiwe nyiri ibyo ndaranyirukana mwana ku ishuri, reka birabyo nta nubwo aba bifite, kuko umutima uba ufite ahandi hantu uri bitandukanye natwe. icyo kintu urakivuze numva nicyo koko. ubona kiriya kintu kiramutse kiri mu bantu twese kiturimo ngo niko dusenga cyangwa niko tumeze, se byenda ngo ni kanoni za kanisa, ariko abantu bakaba basenga muri buriya buryo. ubona hari iki byakongera mu bantu? hari ikintu byakongera mu bantu, kuko
hari ukuntu dusenga nyine ari umuhango Theo yego tuvuga ngo dusenge Mm. ugasenga nyine biri aho tu ariko mu by'ukuri ya magambo uri kuvuga y'isengesho ni ukuri uri kumva ari ibisanzwe pe kandi mu by'ukuri isengesho riba ryakagombye kugira imbaraga ku buryo wumva nawe muri we mu mutima wawe hari ikintu kiri guhinduka ku buryo no mu bitekerezo umva nta kindi kintu kirimo ari Imana gusa cyangwa hari izindi mbaraga zikurimo ziri gutuma uvuga ibyo bintu rero inshuti zanjye rwose twakagombye kujya dusenga tubifite ku mutima ukumva nyine niba uri gusenga ukumva hari ikindi kintu hari iyindi mbaraga iri kukujyamo rero byaba byiza byatugirira akamaro pe cyane anyway wambaye neza nubwo umusore niwe wigeze kutwigisha uretse kuvuga ngo urakoze manzi umusore niwe wigeze kutwigisha aratubwira ngo Erida musore ndagusuhuje akunda kuri TV cyane nawe aradukurikira cyane aravuze ngo ugasanga ngo umugabo n'umugore bavuye mu rugo sibyo umugabo ntigeze abwira umugabo ko yambaye neza nako umugabo ntigeze abwira umugore ko yambaye neza bageze mu modoka ngo ikigabo cy'inkonkobotsi kiraje kiramubwira ati wambaye neza wambaye neza ubu ntabwo wabibonaga ko twavanye mu rugo umugore ari kubaza umugabo ntabwo wabonaga ko nambaye neza kugeza ubwo abandi babimbwira ariko umutware turi ahantu umutware ntabwo turi kumwe kwari kugira ngo mutabyumva ukundi kuntu anyway gira ngo hari nk'uko muri kubibona Suzana yambaye neza cyane kagashati kameze neza cyane yego twaba tukibariza ibibazo by'abakunzi bacu undi yanditse ati umumbarize ni iyihe korali yaririmbyemo mbere ese yiyumva gute iyo abona akunzwe n'abantu benshi sori irancitse iranyobye kanze nyigarure yego iyo abona akunzwe n'abantu benshi nta mbogamizi ahuriramo nabyo mu kuba wakundwa n'abantu benshi musubize yewe nta mbogamizi ndahura nazo ahubwo nyine akenshi birantungura kuko hari igihe umuntu akubwira ukuntu agukunda nyine ukumva biragutunguye ukumva biragutunguye ntabwo njya ngira amarangamutima kenshi nyine yo kurira oya cyakoze twimutse ikindi korali waririmbyemo nahereye muri korali ry'iwacu mu Ruhango yitwaga Inshuti z'Imana wari wahise amusubiza niba ari byo komeza ariko niyo nahereyemo tukiri abana tuyikuriramo igihe kiza kugera kwa kundi nyine korali bari y'urubyiruko ugasanga abasore batangiye kugenda gushakisha ubuzima abakobwa nabo bikabuko mbese bya bindi bya korali z'urubyiruko nawe urazizi ntabwo zikunda nyine kugira ireme kubera bagenda bigendera ubwo rero nanjye naje kuba ntakibarizwamo mu gihe runaka njya muri korali yitwa Abijuru ibarizwa mu itorero rya Kimihurura yego nanagira ngo mbatumire mu gitaramo kamite mboneraho abantu bo mu Bijuru ubwo muraza kwishyura tubyumvikaneho korali yanjye Abijuru ifite igitaramo ku itariki 24 z'uku kwezi kwa munani yego ifite igitaramo tuzaba turi kumwe na korali New City y'Imusanze mu Kinigi tuzaba turi kumwe n'ibyiza by'ijuru mu Rugunga riharya niyihe arindi nabonye ntago umusamariya mwiza hazaba ari n'umusamariya mwiza rero abantu bakurikiye Kwiringira TV ndabatumiye muzaze duhurire Kimihurura kugira ngo tubane na korali Abijuru mu gitaramo bafite ku itariki 24 ntimuzabure yego natwe tuzaba duhari nibikunda tuzongera twiganirire undi yahise amusubiza ngo yaririmbye mu biringiye Imana yo ku itorero rya Bugarura ni mu karere ka Ruhango nibyo ra yitwa Inshuti z'Imana ubwo yakibeshyeho ariko aho avuze ni Bugarura korali niyo yari yibeshyeho undi yanditse ngo
ikintu mukundira ahora yishimye kandi azi kuririmba. Umumbarize ese umuntu ashaka ko amwigisha kuririmba yabikora? uzaze tugerageze uzaze tugerageze inshuti yanjye. Yego, uyu yitwa Fabiola Uwiduhaye. Ubwo niba ari kutwumva ndabizi neza ko azadukurikira. My Uramuzi? sister. Shamba mubwire yanditse guki? Yanditse ngo ikintu mukundira ahora yishimye kandi azi kuririmba. Umumbarize ese umuntu ashaka ko yamwigisha kuririmba yabikora? Fabiola se? Fabiola. Oya nonsense. Uwiduhaye. Si nguyu. Niba uzi gusoma. Shamba mara cyangwa no bitiranwa. Wasanga no bitiranwa. Kuko turi gusoma ni ibyo wakwandikiye kuri YouTube. Ndaza kumubaza. Ari gatureke kumara umwanya ngira ngo ari tumaze gukoresha iminota igera muri 10 turi muri bino bintu tutarivuga muri rusange. Anyway, ni Suzanne nkuko mwabibonye niwe tugiye kwiganira. Suzanne ubuzima bwa buri munsi mumubona mu baririmbyi, mumubona ari kurimba muri kore kugana Yesu, mwamwumvise muri kore yo mu ruhango, mubiri muri korari abijuru, muramubona hari Kimihurura, muri kugana Yesu uyu munsi wa none niho ngiyewe namumenye, cyangwa se niho mwavuga ko namwe bwanyu mwamumenyeye. Suzanne mbere yuko aza mu murimo w'Imana ubundi yari muntu ki? Sugira ngo ndakubwira ko nari muntu ki? Yego. Kuko nari umwana nyine. Nabwo wararirimbaga. Nararirimbaga. Ubwo rero ngiye kubwira ngo nari muntu ki sinzi uko nabisobanura pe. Ngewe nakuriye mu itorero ry'Abadventiste umunsi wa 7, kandi urabizi ababyeyi bakiriya gihe bari ababyeyi bari seriye. Yego. Sibyo? Kandi n'ubu ukuntu batozaga abana umunsi w'isabato byari ibintu nyine binejeje twebwe abantu b'iyi minsi byaratunaniye. Yego. Kiriya gihe rero nyine nari umwana utozwa n'ababyeyi isabato, umurimo w'Imana, kuririmba, mbese n'ubwo buzima nakuriyemo nta buzima nigeze njyamo buri ku ruhande yabwo. Buri ku ruhande yabwo. Rero ntabwo nabona icyo mvuga ngo mbere yaho byameze gute kuko nabikuriyemo nyine. Yego. Birumvikana ko Suzanne turi kubona yavukiye mu karere ka Ruhango. Nyuma amashuri byagiye bigenda gute mu by'amashuri? Nawe rero. Oya, ibi bintu tuba turabikenera. Hari ubwo impamvu tubikenera, hari ubwo ngiye Theophile nasinzira, cyangwa Suzanne ukisinzira nta wamenye iby'ubuzima. Arumva? Rero aho ngo dushakishe amateka y'umuririmbyi tugomba kuba tuyafite twaramaze kuyumva. Niyo mpamvu tuba tugomba kwishimira bakubwira ngo turagukunda. Sibyo se? Yego. Ego bana we primaire nk'ibisanzwe nayize nk'ibisanzwe nk'abandi bana nyine. Wayigiye mu Ruhango? Yego, mu Ruhango. Nako nize ku bigo bibiri. Primaire wayize ku bigo bibiri? Yego. Kubwo ubuzima se cyangwa kubwo gutemwa? Oya se nawe. Iryo jambo rugabiro ryumvise gutemwa se? Oya. Naringize ngo ntabwo icyo gihe waba wari umunyeshuri. Ntabwo ari ubwa mbere nyumvise. Yego. Ubo nayize ku bigo bibiri na secondaire ku bigo bibiri. Yego. Si ibyo turankome ku kigo kimwe na superieur. Ibyo byenda ni byumvikanye ko ibintu ngiye ntari kumva neza ni ukuntu wize primaire ku bigo bibiri. Si hari igihe se umuntu yumva ashaka guhindura ikigo? Twabyumvise. Ariko umuntu yumva ashaka guhindura ikigo. Hari icyo natangiriyeho bigera mu kanera. Nagiye narangirije ku kigo cy'Abadventiste ari Gitisi. Urahazi? Ndahazi. Niho nasoreje kwa Pasteur Apollinaire. Niho nasoreje primaire. Niho wayisoreje. Suzanne iyo muri ubwo buzima bwose haba mu kwiga aba secondaire ndetse na primaire
ni iki waboneye mu rubyiruko rimwe na rimwe mu mibereho yawe uko watojwe ubyiruka uvuga uti reka nubahe Imana, reka nubahe isabato, reka ngende gutya, ariko mu migendere yawe y'imibereho yawe ya buri munsi mu kubaha Imana ni imibereho yagiye igenda etape by etape, kuko hari amateka twebwe tuba dufite mu kumenya Imana. Abantu bavuga ati ariko nubwo navukiye mu itorero hari inzira naciyemo bigenda gutya, bityo nifuza ko nagaruka mu Mana. Bityo ugasanga umuntu hari ugiye kuyoba bikamukomeza muri ubwo buzima, akavuga ati byibuze nubwo byagenze kuriya uriya nkaba numvise uko yabigenje, nanjye se nta buryo mfite nagarukamo nkakomeza nkashima Imana, nkakomeza nkayikorera. Yego. Njyewe nta kintu nigeze ngira navuga ngo kuva nakura, hari igihe nageze wenda mpura n'ibintu bituma nshaka kuva ku kwizera Imana. Yego. Oya, ntabyo nigeze ngira, kuko urabona hari ukuntu bitewe n'ukuntu tuba twaratojwe, hari ugutozwa n'ababyeyi ariko ukagira n'ikindi kintu muri wowe. Gutozwa n'ababyeyi gusa ntibihagije, kuko hari n'ababyeyi babikora ariko umwana akanga akagira gute bikananirana. Ahubwo gutozwa n'ababyeyi bifatanya na kamere iri mu muntu mw'imbere. Urabona hari ukuntu dukura ufite ukuntu watojwe, ariko nk'uko ngo tujya mu interna wajya kwiga ugasanga hari abandi abana bafite imico ihabanye we nuko umeze. Yego. Rimwe na rimwe hari abana bahita bajya mu bigare by'abo bana ugasanga noneho nabo bagiye muri ya mico b'abana bafite. Yego. Nge rero ngeze no muri interna naragiye cyane cyane ngeze superiere. Yego. Ngeze superiere nagiye mu wa 4 ni hariya mu karere ka Kamonyi. Ndagenda Mado. Yego. Mado. Ndagenda maze kugenda cyangwa umwita mubwiye kuri mu kiganiro. Ndi mu kiganiro. Repetition irakomeje. Ni mu kiganiro na Tofiri. Mado, waretse kutuyobya. Mado yagiye. Bantu mujya mukurikira kugana Yesu, abantu muzi Mado ngavukana na Suzana. Ntabwo njya mbikura ngo mbishyikire neza, ariko yenda ntabwo mbizi. Yego. Ubwo rero njyewe urumva nagiye mu wa 4 nsanga wenda itorero kwa kundi mu kigo haba hari nyine itorero ry'Abadventiste ry'abarokore. Twebwe ikigo cyacu cyarisanzuraga, nta dini cyari gishingiyeho. Yego. Ngeze mu wa 4 ubwo nsanga hari Abadventiste, ubwo urabizi baba bafite n'abayobozi babayoboye nyine. Tugeze mu umwaka wa 4 ugiye kurangira, niho batoraga abayobozi bashya bazayobora undi mwaka kugira ngo tuzaze gutangira abayobozi bahari. Nisanga bantoye kuba pasiterine. Yego. Urumva? Yego. Ubwo twagiraga pasiteri na pasiterine. Hayoboraga agenda. Nkuko mu ishuri habamo shefu na shefute muri class. Twakoreshaga agenda. Ubwo nisanga nyoboye Adventiste gutyo ku ishuri. Yego. Ubwo rero nkeka ko wenda nabyo biri mu byamfashije cyane mu rugendo rwanjye rwa segonderi kugira ngo nyirangize neza ntanduranyije nk'abandi. Yego. Rero nge nta kintu navuga ngo cyambereye imbogamizi ku bigendanye n'imyizerere yanjye. Ntacyo pe. Suza, ayenda tugize umugisha wabaye pasiterine mu kigo, tugize n'umugisha iki kiganiro turi kwiganirira ubu ngubu, turi kwitangira ibitekerezo byacu turi muri vacances, aho abanyeshuri bari mu ngo batari mu bigo byabo. Hari abanyeshuri benshi bagukunda cyangwa se urubyiruko nyamwinshi bagukunda. Ukiri muri ubwo buzima bwo ku ishuri, ni ayahe masomo
mu bari kutwumva b'abakristo bagera ku ishuri bakageragezwa bagahura n'ibigare bagahura n'abantu batari basanzwe bafite mu mitekerereze yabo mu buzima bwo batari bazi ko bazahura nabo ugasanga rimwe na rimwe bahinduwe n'abo ngabo. Ni inama ki wagira abo banyeshuri kugira ngo dukomeze? Inama nabagira rero inshuti zanjye, banyeshuri beza, abakobwa beza, namwe bahungu, rwose ibintu by'ibigare ntabwo ari byiza. Niba ufite uko ababyeyi bagutoje bigenderemo, kuko iba ari inzira nziza bagutoje. Kandi niba utarigeze ugira n'amahirwe yo kugira ababyeyi baguha indangagaciro zabo, ariko wowe ushobora kwigira ku bantu ubona bafite indangagaciro zimwe, sibyo? Rero ibigare tubyirinde, ntabwo biba ari byiza. Kandi nubona uri no kubyinjiramo Satani ari kukuganza ukabyinjiramo, senga, kuko ubwo Satani aba yakwibasiye nyine. Bisengere, usabe Imana, uvuga ati Mana ndinda ibi bintu, ndinda iki kigare, kuko aho gishobora kunjyana ni habi. Ibigare birangiza Theo, birangiza pe, birangiza rwose, kuko n'ubu ngubu njya mbibona abana benshi. Hano hirya hari ikigo, usibye n'abana n'imiryango, kuko urubatse nabyo turaza kubikomoza, n'imiryango n'abakobwa, mbese ikigare icyo ari cyo cyose wajyamo. Ntabwo ibigare ari byiza rwose. Ushingiye ku mubano wari ufitanye n'umubyeyi wawe, haba mama wawe cyangwa papa wawe, hagati y'ababyeyi bawe, umubano mwari mufitanye muri buriya buzima ukiri ku ishuri kiri kwiga, ni uwuhe mubano abanyeshuri cyangwa se ababyeyi bagahanahanye hagati yabo, kugira ngo haba umubyeyi asigare yishimye mu rugo anezerewe, avuga ati umwana wanjye agiye hariya hantu, nzi neza ko azagaruka amahoro. Ukamera nka wa muhigo, mbese ababyeyi benshi rwo tumera nk'uko Efuta yahize ubwo yaragiye ku rugamba, ugasanga turi guhiga imihigo, bityo abana bacu iyo batahutse amahoro. Ni ubuhe bushuti twagakwiye kwadugirana n'abana bacu muri buriya buzima bwo ku ishuri, ababyeyi baba basigaye n'abana baba bagiye ku ishuri? Yego. Ubushuti rero, ubushuti ku mubyeyi n'umwana ni ikintu cy'ingenzi cyane, kuko ukuri inshuti n'umwana we akwisanzuraho, buri kimwe cyose akakikubwira. Ariko iyo mutabaye inshuti aragutinya, bya bindi yagakwiye kuza kukubwira akajya kubibwira abandi, kubera ko avuga ati mama yanyica cyangwa se papa yanyica. Ariko iyo muri inshuti, n'ikibazo icyo ari cyo cyose yagira arakubwira, n'icyo yaba agiye gukora arakikubwira, ahubwo we noneho ukabona uko umugira inama. Kandi wenda ntabwo navuga ngo ni 100%, ariko nka 80%. Ababyeyi mutagira inshuti abana banyu, usanga abana ari bo babananira, nka 80%. Nanone hari abananirana nabwo ababyeyi babagize inshuti, iyo ni kamere nyine n'ubundi yindi wa mwana bafitemo utahagarika, utanahindura. Ako ngabo rero hari ubwo abari n'akarande y'imiryango. Karande ni iki? Hari karande. Ese ntabwo ujya wumva bene data ngo ndatoka ndatekesha karande, urumva? Oya, ariko bisereye. Hari umuntu wigeze kunganiza arambwira ati Theophile, hari ibintu abasore mutajya mwitaho, ati uko ugenda uryamana n'abakobwa benshi ni nako bagenda bagusangiza ya mico y'abantu bagiye batandukanye. Rero hari ubwo twebwe tuba twara muri ubwo buzima tukiri abakobwa cyangwa tukiri abasore, ababyeyi bacu ugasanga nabwo ibyo bintu barabikomeje, sibyo? Ugasanga nk'umwana aravutse yenda mama wararikiye inzoga, urumva? None wa mwana atangiye kunywa ya nzoga akiri hehe? Akiri mu nda. None ukambwira ngo wa mwana nabyukana ya mico, kwa rubgurota, ugasanga iby'urukurota nibyo byukiyemo. Wa mwana nabyukira muri ya mico, ubwo ikosa rizaba ari ry'umwana? Oya, ntabwo rizaba ari ry'umwana. Yego, niyo mpamvu rero mvuze ngo karande, hari ubwo karande. Nize. Okay. Ko bantu bari kutwumva mutubwire, mutwandike muri comment niba ari ibyo karande. Ariko gusa hari mico abana bagira yaturutse ku babyeyi. Icyo cyo ndacyemera cyane. Ubwo rero ugasanga umubyeyi arimo arashaka mu kintu umwana we atigeze abona na mbere hose. Na mbere hose. Yego. Ubwo rero
abana n'ababyeyi, cyane cyane babyeyi, mugire inshuti abana cyane, umwana b'inshuti yawe, cyane cyane abana, bano bana bari mu myaka kuva kuri 12 kugera kuri 20. uri kumva Theo, bariya abana babagoye pe, ni ingero nyinshi kuko natwe tuba twarabiciyemo. yego Ubuzi uko wari umeze ufite iyo myaka, babyeyi abo bana mubagire inshuti, umugire inshuti ariko yakadasohoka, kuko numugire inshuti nta kintu azatinya kukubwira, kuko azaba avuga ati mama ari bunyumve, papa ari bunyumve nimubwire ibi ngibi. yego Ariko numushyira kure yawe ukamwereka ko nyine ibintu byose ari ku ngufu, ibintu byose ari ku gitsure, ibintu byose nta kintu azakubwira. Yego. Kandi najya no gukora ikintu yakabaye akikubwira wo kumva ko ari kibi ukamugira inama Yego. hakiri kare. Yego. Ariko nutamugira inshuti azagikora ajye kukigisha inama undi, kandi undi ntazamugira inama nk'iyo wowe mubyeyi yego. wari kumubwira. Rero tugire inshuti abana bacu kugira ngo tubashe kubona uko tubagira inama n'uko tubatwara mu gihe barimo. ngira ngo hari twagiye tubyumva kenshi, yenda muraza kumbabarira ndi umusore cyangwa yenda ndi igitsina gabo, ariko nabyo yenda nshobora kubona nabigiraho ibitekerezo. Ukumva umukobwa yenda bageze mu gihe cy'uburumbuke, agize ubwoba bwo kujya kubibwira mama we, noneho aje kubibwira nkanjye umusore, Yego. kubera ko ninjye dukundana, sitiri ngomba angisha inama, kuko hari ubwo abakobwa, hari amakosa rimwe rimwe abakobwa bajya bagira, bakizerera mu bahungu bakundana cyane kurenza uko bagomba kwizerera mu babyeyi babo. Nkamuganira rero kugira ngo bikemuke, nuko tugomba kugira iki, kugira ibyo dukora. Urumva rero wa mwana wamenye icyo kintu bwa mbere, azakura yumva ko kugira ngo niba yagiye mu gihe cy'uburumbuke bikaba ngombwa ko atindamo cyangwa se hari ibindi bibazo bibonekamo, nuko agomba kuzagira iki, kuzajya guhura n'umugabo cyangwa n'umusore. Rimwe na rimwe rero ababyeyi dukwiriye kuba inshuti cyane n'abana cyane. Suza mu mimerere yawe, mu mirerere yawe, kuko buri muntu wese tugira intego. Ubona umwana yagakwiye kuba inshuti wari ubivuze ukomeje ku myaka 15 kwiza muri 20 gutyo, ariko ubona nyirizina nkawe umwana akwiye guhabwa uburere ryari? Ubundi umwana akwiye guhabwa uburere akimenya ubwenge, akimenya kuvuga, akamenya ibyo avuga. Sibyo? Kuko usanga hari utwana twinshi turi kuvuga, ugasanga turi kuvuga utuntu tw'utugambo twinshi. Icyo gihe rero umwana akwiye gutozwa ibyo avuga n'ibyo adakwiye kuvuga, akwiye gutozwa ibyo akora n'ibyo adakwiye gukora, akwiye gutozwa kubaha buri muntu wese. Mbese kuva umwana akimenya ubwenge, akimenya kuvuga, kumenya ngo uyu ni papa, akimenya kuvuga ngo uyu ni mama, akareba ibuye akamenya ngo ni ibuye. Yego, akareba icyuma akamenya ngo ni icyuma. Icyo gihe umwana nibwo atangira gutozwa uburere. Kuko mungani hari nk'umwana ujya wumva ukumva arimo aravuga iby'indani kwa mama wabo, yenda ukabona muri iyo myaka arimo usanga arimo mwaganira gato kumva ngo yewe ngo nabonye mama na papa bari muri ibi ngibi. Ari ntekeze ko ari naho umwana yangirikira kurenza. Kubera ko ntabwo tuba twateguye. Iyo tumaze kubona ari gute, ubundi abakire ndabakunda cyane, mu kibundi umwana atangiye kumenya kureba. Nubwo yenda nabwo hari ibintu byangirikamo bikeya, ariko burya kirana ikintu cyiza cyane cyagakwiye gufasha abantu. umwana wakuze gutyo agakora muri ubwo buryo, agakora muri iyo mico yisanzemo, ubwo atigeze agira mu ruhare, we yumva iki kudukurikiye muri kano kanya? Yisanzemo. Yego, hari mico twagiye tuvuga ababyeyi bagizemo uruhare, nyamara umwana nyine bo babikoze bazi ngo ni ibintu biraho. Yego. Biza ku affect umwana. Izo ngaruka ziri kugira kuri uwo mwana rero kubera ibyo ngibyo ababyeyi bakoze. Yego. Byo umwana byitwaremo atameze atyo. Yarabyisanzemo, guhinduka birashoboka cyane. Kuko buriya iyo anabimazemo iminsi usanga byaramubayeho nyine, ku mugane wawe ngo karande, usanga nyine kubyikuramo
agatekereza ati ubuse nabishobora nagira gute, ariko kubivamo birashoboka. Kubivamo icya mbere ni ubushake bwe, niba koko ashaka kubivamo yabivamo bigashoboka. Icya kabiri ni ukubisengera. Icya gatatu gucika ku byatumaga bijyamo. Niba hari inshuti bajyanaga muri ibyo bintu agatangira kuzigendera gake. Niba wenda tuvuge nk'urugero yanywaga inzoga, niba yajyaga mu kabari icyumweru cyose agatangira kugenda gakeya, hamwe no gusenga rwose byashoboka. Nta mpamvu yo kwiheba. Suzanne, ubuzima turimo nk'urubyiruko by'umwihariko nk'abasore, ubwo tuvuye mu mikurire tugeze mu mibereho yacu y'abasore, noneho cyagiye tuba dutangiye guhitamo abo tuzabana, sibyo, haba ku basore n'abakobwa. Imico ikwiye kuranga, imico ubona ikwiriye kuranga abasore n'abakobwa kugeza ubwo bahitamo rimwe na rimwe bikabatera kwicuza. Ku ruhande rwawe, mu mboni zawe ubona ari iyihe? Kuzi ko wangize shangazi. Arega harya abamifemu bagira ibyiciro, n'ibyiciro bingahera, bafite mifemu junior, sibyo? Bakagira hari ni flowers. Flowers urumva? Ese nukanse. Ndi kukubikubwira ngo tubiganireho n'abadukurikiye mugende mubyandika muri comment. Bakagira abandi nabakira. Kagoma ariko ni bande wari mu myaka ya hejuru? Oya. Seko nibibagiye tugira indabyo. Ari ubwo uri mu ndabyo. Urumva ko mbize ariko kubitondekanya. Urumva? Tukagira kagoma. Urumva? Tukagira aryo ubwo nize indashyikirwe ni babandi bari mu tukagira na zahabu. Ubwo ari junior, sibyo? Hakaba indabyo aribo bamwebwe. Hakaba kagoma ari bandi baba bamaze nk'imyaka nka 40. Oya yewe. Oya yewe. Uri kubyica. Ubwo nyine ubwo harya uruvuze ngo junior nyine bo nabo batarashaka. Yego babakobwa. Yego. Noneho indabyo no kuva ugishyingirwa kugera ku myaka 10 uri mu rugo. Uri kumva? Kagoma no kuva ku myaka 10 kugera kuri 20. Uri mu rugo nyine warashatse. Yego. Noneho indashyikirwa harya ubwo indashyikirwa na zahabu habanza zahabu. Oya. Indashyikirwa ntago tubizi ngo biratuvanze. Reka tureke kubyinjira twivuga ibyo twatugiye kuvuga, biratuvanze kuko nubundi bira ntago bitureba. Ariko abanza indashyikirwa zahabu nyine ni babandi, zahabu ni bandi baba barasoje nyine kuva ku myaka 30. Oya 30. Ako se wayibaze neza. Kuva ku myaka 30 bari mu rugerega ntago ari imyaka iyo kubura. Babandi banyuma bitwa gute se? Nyine zahabu. Banyuma nyine bo mu myaka baba bamaze igihe kirekire. Nisibyo ndi kukubwira. Kuva ku myaka 30 kuzamura indi myaka yose bitwa zahabu. Yego twikomereze. Uramvanga mvanze. Bena niwe twigeze kugirana ikiganiro. Ndagupepeye cyane Bena. Ndamubwira none se Bena ari amapeti bahabwa ati yewe ntago ari amapeti. None mvuze ngo oya yewe ndakibuka. None ngo oya yewe ngo ntabwo ari amapeti. Urumva ngo ni imbere. Harimo na ba kapitene. Ngiye numvaga ibaze ko kuva mu bwana bwanjye nakuze ndi umudivantiste. Nta rindi torero cyangwa idini nzikireka hano nakubwiye ngo nagiye kuvumba ku bwa situation nari nibereyemo. Noneho nakuze ariko impamvu natinye ibintu by'ubujiya nigeze kujya mu ngando barankubita. Twatinze kubyuka. Atumena amazi kuva icyo gihe nasubiye mu rugo ndiko nabone sinzasubirayo. Umva ko bavuga. Rero ikintu turi kuvuga babakobwa ubona amakosa dukora haba ku basore n'abakobwa. Rimwe na rimwe atwafect ugasanga atugizeho ingaruka z'ubuzima bwacu bwose mu mibereho y'urugo. Nkawe sibyo nk'ururabo ni ibiki nyine bitubwire ni nk'ibihe. Naye mvuga avuzwe kubera kuvuga byinshi. Shabusetewe iki kibazo ndagisubiza guteho. Hera ku mahitamo student ubwo na mahitamo. Ubundi mu rugo sinzi
mu rugo habaho guhirwa urukumva mwashakana mumaze amezi 3 mumenyanye mwashakana mumaze amezi 2 yaba imyaka 2 yaba imyaka 5 ibyo byiciro byose byakubaka bigashoboka kandi ibyo byiciro byose byanakubaka ntibishoboke yego urumva sinzi uburyo navuga ngo amakosa ngatuma ngwiki sinzi kuko ntago ngewe njya mvuga ngo namakosa ngo abantu bakora ngo ibiki n'ibiki kuko buryo iyo urukundo rwaje nta nubwo abantu baba bagitekereza sibyo yego baba ngo abantu bakundana ntago baba bagitekereza ngo amakosa ngo ese ngo bizagenda bite ibiki n'ibiki gusa kimwe cyo nuko hari abantu bashaka mu kigare ibyo nibyo tuyego yego nuko hari abantu bashaka mu kigare umuntu agashaka kuko inshuti zanjye zabonye abasheri ku inshuti zanjye zabonye abagabo inshuti zanjye ebyiri zose zimaze gukora ubukwe nanjye ngiye gushaka ukuntu ngira gute ngomba gukora ubukwe ugasanga umuntu ikintu agiye gukora ntago agitekerejeho neza ahubwo agendeye mu kigare yuko inshuti ze zageze gute zakoze ubukwe aho rero ntago nyine ingaruka wazibura ariko ubundi kubigendanye no va urugendo rwa fiançailles imyaka yose mwamumazemo amezi yose mwamumazemo kimwe cyo amezi yose cyangwa imyaka yose mwakubaka cyangwa se iyo myaka yose cyangwa amezi yose nabwo ntimwakubaka byose birashoboka biterwa ariko icyo navugaho kuri iyo ngingo yo twirinde gukora ibi bintu kubera kugendera mu kigare ni umushinga uba ugomba gutekerezwaho ukawuha umwanya muri wowe kuko ntabwo ari umushinga woroshye ni umushinga ubamo ibintu byinshi cyane bitandukanye rero ni umushinga uba ugomba kubanza gutekerezaho cyane kugira ngo n'ibyo bintu byinshi cyane nibiba wowe muri wowe bitazakugiraho ingaruka uzaba ubizi ko bigomba kubaho bigufashe rero gukomeza kubibamo neza ubona amahirwe yawe y'abantu benshi barogereta mu bintu by'urushako baba barayakuye hehe kwicuza ibyo bari kuzakora byiza ibyo bari kuzabona byiza yego ni bya bindi tujya gushaka twumva twe expecting ibintu byiza gusa sibyo yego noneho wagera mu rugo bya bindi byose wumvaga bizabaho kuri wowe cyangwa uzabona ugasanga ubonye ibitandukanye nabyo wabona ibitandukanye nabyo rero wowe muri wowe ugatangira kuvuga ati se koko ibintu sibyo nateganyaga ibyo twumvaga tuzabona sibyo tubonye aho ngaho rero niho habaho kwicuza ni izihe ngaruka ziba mu kwirukanka mu basore benshi cyangwa mu bakobwa benshi noneho finari yabyo kuko umunyarwanda aravuze ngo amaherezo y'inzira ni mu nzu abandi bati inzira zose zigera i Roma usibye kwenda ibyo byo yenda nk'abakristo twebwe ntabwo tubyemera ni imvugo sibyo inzira ariko ubona amaherezo y'umukobwa cyangwa umusore birukanse mu bakobwa cyangwa mu basore benshi amaherezo mu rugo rwabo aho ayo aba yaje 80% so ndabivuga ngo ukira nanjye gukoresha imvugo mbi yego nanjye kuvuga ngo urararuza yego ariko ntago ari imvugo mbi ariko ntago ari imvugo 80% iyo wirutse mu bakobwa benshi we wa musore we cyangwa wa mukobwa we wirutse mu basore benshi birangira kuri finali urararuza pe amahitamo yawe aba mabi pe 80% aba mabi ngewe niko mbyumva kandi mfite na experience ariko 80% urararuza kugira ngo witwe ururabo gira ngo biba byoroshye ntabwo ibyatsi byose byitwa ururabo burya bazakubeshya ntibazakubeshya yego ntibazakubeshya ntabwo biba byoroshye ni iki dukwiye kwirinda none twebwe nk'abasore abakobwa duhereza inama muririndikira hari ibyo twakwirinda byinshi yego hari ibyo mwakwirinda
muterete mu bintu bifite gahunda, sibyo? Kuko hari abasore usanga wenda ari gutereta, yego ari mu gihe cyo gutereta, ariko ugasanga ari muri ya terime bavuga ngo bagarira yose, ngo ntuzigirize iragorere, kandi yari amasaka ntabwo ari abantu, ntabwo yari abantu, urumva? Ubundi ugasanga baravuga ngo ngiri ngo mu rukundo ngo n'umuntu umwe ngo mugatandukana ngo arakubabaza ngo urababara, ibintu nk'ibyo. Ariko uranababara, wari urukundo urababaza nshuti yanjye, umuntu ukudukurikira ko numva babaye wahungabanye, urukundo urababaza nshuti yanjye, ibyo twibitindaho, urumva? nari ngiye gusuhuza umuntu none ndifashe. Tukiri aho unyibukije ibintu, hari inshuti yanjye nari ngiye gusuhuza none ndifashe. oya wivuga gusa hiri yicira amarenga. Ikisi uretse nkwereka agafoto, ntabwo tuza kukereka abadukurikiye kuko ni nakibanga, ariko nkiri kugashaka komeza utubwire ubu kitubwira. Harya nari ndimo mvuga ibiki nawe rero unjagaraje? Oya ntabwo nkujagaraje, ariko ngiye kukabona, uretse ngiye kukabona. Unjagaraje pe. Ihangane, kujagarara ni ngombwa kuko ibintu by'imijagarara byo byahozeho. Asi foto yagiye mana yanjye, kandi uzi ko nayibonye nijoro, ndavuga ni ifoto mpaka ngomba kuyereka Suzana n'abadukurikiye, namwe mugira amatsiko, mana we mugende kwishaka. Mugende kwishaka rero. Niba wumva wageze mu gihe cyo gutereta, sibyo? Yego. Gutereta nta kindi nese ubundi katubwizanye ukuri, tuvuge wenda umuntu arakubaza ati wumva wazashaka nk'umugore ryari? ati nta gahunda ndagira. Niba nta gahunda uragira, ubundi urajya gutereta mw'ibiki? Ariko nkeneye inshuti, nkeneye wa wundi umbwira ngo courage y'iki mu kazi. Zibyutse ukabona kameze nk'ubu. Nene se Theo, niba ari courage ukeneye, njye ntabwo nshobora kubona wa postinze nkabwa Theo rwose courage Imana ibibemo. Nkande se nk'inshuti yawe, hari aho utagera. Nereze nibyo bamushaka. Umva ubwire nyine, mwirinde izo stress zose, ngabakobwa bababaje cyangwa mwirukanse muri bo bigeze aho murararuza n'utarukwiye kuba ufite ugiye kukubera umugore. Mwirinda ku kajagari. Byibuze ni wumva ugize igihe runaka ukavuga uti ngiye koko ndumva ngize gahunda, noneho nashaka umuntu tuba inshuti, ku buryo niyo yambaza ati ubundi uri kuntereta ufite iyihe gahunda, yego, wabona icyo umusubiza. Ubundi bwo umukobwa akomeje atari kuntereta, ubundi nkanjye wamugana umukobwa wambajije ngo uri kuntereta ufite iyihe gahunda, wamusubiza ngo iki koko? Muterete munafite ikintu wasubiza umukobwa akubajije icyo kibazo. Ubwo njye mbuze icyo mvuga bagenzi banjye, niba nawe ugize icyo uvuga twicecekere. Uri kuntereta ufite iyihe gahunda, ugamije iki? Yego. Ku buryo byibuze uvuga uti ngamije ibi n'ibi, ndumva nifuza ko tukomezanya urugendo tukazagera n'igihe tugezaho inshuti zacu n'umuryango umushinga runaka. Ubundi se tukiraho niyihe myaka? Kuko nsigaye mbona ariko namwe muraturenganya. Kuri ubu ngubu umusore utafite imyaka atarani ngo ntabwo akuze, ngo ni umwana. Ubundi imyaka mfatizo yo kubaka urugo niyihe, ningahe? Kuko ngiye aryo ugiye kuvugisha umukobwa wanamukunze pe, kabaze mukajya mu myaka kamugana yenda mfite imyaka 20 ngo se twavugana iki? Muracyari umwana. Kandi yenda imyaka ubundi mfatizo twagakwiye gutereteraho by'ukuri ni nk'iyihe? Ntayo mfite ngewe navuga ngo yifatizo, gusa iyo leta yemera namwe ubwo nyine niyo murayemerewe. Pfa kuba imyaka nyujuje ufite iki gahunda, amafaranga. Pfa kuba ufite gahunda, urumva?
reka iyo ngingo izabe indi topike ndetse n'iki kiganiro nshima Imana ko yenda mwakomeje kugenda Mbese mudukurikira. yafoto wayibuze? Nayibonye nayo niba ngo naguca mu ijambo nkubitiraho akajisho ndebera we iyi foto wayikuye ndebera ariko ayo makuru maze iminsi nyazi. Yego reka se iyi maze iminsi nyazi. urabona se byaba bijyanye Yego birajyanye nyine. abahungu abakobwa natwe Gisa urabona atari byiza. ni byiza ariko sore ni byiza rwose ndagenda nabishyigikiye cyane mbabare ntihagire umuntu umenya ibyo turi kuvuga. Ndagusuhuje rata. nanjye ndagusuhuje rata wampfura we. Ndagusuhuje pe muraberanye pe. Kano gakupure ni sawa. ni sawa Kandi Biraguhutse. Imana ibiha umugisha pe. kagafoto kaba kanciye mu maso ndavugana kagafoto nyiri ubwite sinkamukoje ati reka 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 Rega da. ariko mbona ko hari akana ntsimbye kubera hari igihe abantu banga kutwizera nyine twebwe. Erega n'iby'abanyamakuru muvuga ibintu byose biri seriye. ariko ngiye mukwiye kumenya ko nari umunyamakuru ngiye ibyo bintu mukwiye kubimenya urumva mukajya twiganirira muvuga ibintu byose ntabwo rero yari kukwizera. N'ubundi bahise yiyumva wa kintu. ariko nta n'ikibazo ntabwo abantu bamenya ibyo ari byo. Yego. aha twigarukire tugana ku musozo w'ikiganiro. Yego. ababyeyi mu nkundo z'abana ni byiza ko ababyeyi kuko hari umuco wacitse kandi twabonaga ko ari uw'ingenzi uyu munsi utakigaragara cyangwa se uvuga ngo bivanze kera iyo wateterwaga n'umusore byabaga ari ihame ko mama wawe amenya uwo musore uri kugutereta sibyo byabaga ari ihame ko mama wawe amenya umuntu muri kumwe. none uyu munsi rimwe na rimwe hari ubwo abantu bajya gushakana ku munota wa nyuma aribwo abana bagiye kwereka ababyeyi ibintu byararangiye batazi n'ibiki. nyamara mu mugani w'ikinyarwanda umusaza twigeze kuganira ngo ariko ubundi ijambo kurambagiza muzi ryari ryo ndambwira ni muze ntago ndizi arambwira ngo nta muntu ushobora kwirambagiriza. Yego. ati niyo mpamvu wowe musore ushobora gukundana n'umusore ugashaka amakuru kwane niba uwo mukobwa aziranye na Suzana ukavuga ariko Suzana uriya mukobwa ameze ati sibyo noneho Suzana we akakubwira uko ameze niba ari mwiza cyangwa niba agize iki atari mwiza. uko niko kurambagiza ngo rimwe na rimwe rero ngo ababyeyi bacu bagira impagarara mu ngo zacu rimwe na rimwe mu nkundo zacu ugasanga babuze amahoro n'amahwemo kubera ko twirambagiriza sibyo. ababyeyi kwivanga mu nkundo z'abana nibyo ko nibyo ara cyasibyo. tubwire shangazi tubwire shangazi neza tubwire shangazi kuko nkurikije amateka nzi uko kera byagendaga mu myaka yanjye mike mfite ariko nzi neza ko byagiraga umusaruro mu kuba ababyeyi baguhana reka gukundana n'uriya muntu kubera ko bo hari ubwo uwo muntu yenda mugiye gukundana yakuze bamubona azi amateka hehe y'iwabo. arega rimwe na rimwe tuzajya tunazirikana amateka y'abantu tugiye gukundana nabo tuyamenye. none se niba ngiye gukundana na Suzana sori gato ku rugero ngiye kuguhe nkutangiyeho wanyu muri abarozi mureba hejuru y'ibisiga bikamanuka urumva ayo makuru ngiye bimwe wavuze ngo urukundo rimwe hari ibyo rutabona ariko niba mfite umuntu ukunda amagiriza ibyo nazabimbwira ndeke kubyumva nongere njye kureba undi muntu abimbwire. urumva kubaza cyangwa se kureba abashangazi bakaturangira abaranga n'ababyeyi bose muri rusange badakenewe. rero nta ruhande ndiho nta n'urwo ndi buhagararaho mvuge ngo mbemeze ngo barakenewe cyangwa ntibakenewe. uratanga ariko n'impamvu hari aho baba bakenewe hari n'aho baba badakenewe. barakenewe ngiye ku ruhande rwanjye barakenewe. wowe vuga aho bakenewe n'aho badakenewe. hari igihe koko ababyeyi bavuga ibintu koko ukumva nibyo sibyo bakavuga bati uyu muntu turabona wenda bakaguha impamvu zifatika koko
zituma batari kwemera uwo muntu. arega si uko batari kumwemera ariko ahubwo ni uko bari kukurinda. ese ubwo baba bamwemeye nyine ariko baba bari kukurinda. None se reka nkubaze, duhere ku nzego yenda zacu z'umutekano, sibyo? Iki se none si ibyo mvuga, sibyo? Ikibazo rero Suzanne, ese ubwo bamwemeye bamwemeye ahubwo bari kuguhana. Kanyumvira, nese ubwo baba bamwemeye barangiza bakaza kukubwira ngo kana. Cyakoze njye ibyo ntakemera ni ibyerekeranye no ku mutungo n'amafaranga, kuvuga wenda ngo cyane cyane cyangwa se ibintu by'amoko kare byo biriho cyangwa amafaranga biriho kare byo biriho. None tubigenze dute? Kuko urwo rugero ruri gutanga nyine byabaga ari kera, bazi ngo umuntu yakuriye aha, kera babaga baziranye. No mu muryango wanyu kuvuga neza ahubwo, no mu muryango wanyu ntihabe habuzemo umuntu muzi, yego, agakurura amakuru ye, yego. Rwose ibyo nta nicyo byari bitwaye, kumenya amakuru, imico ye, ibiki n'ibiki. Ariko kuri iki gihe basigaye bakubuza umuntu kubera ko nta mafaranga, kubera havuka, kubera mbese ibintu byinshi bidasobanutse utamenya, ngo nyine bari kubikorera iki. Uko basigaye babikora ubu ngubu, ababyeyi bo muri iyi minsi ukuntu basigaye babikora bitandukanye na kera. Kera aho bagenderaga nyine aho umuntu nyine uko bazi famiye ye n'imico ye. Kobwa yenda niba byukaga kubura, kuko ndabyuka ko babitindagaho cyane, kuko uriya musore ubyuka uri hagaze hara ku muhanda azakumarira iki? Uriya mukobwa ubyuka mu gitondo nta ukabona batakubuye amaze iki? Kera bitaga ku mico y'umuntu, ariko ubu imico nta kintu kigize gute ikivuze. Kagenda hagati umuntu n'umwana mwiza, umwana mwiza abageto. Ubwo rero ababyeyi bobo basigaye babikora nyine bitari byiza. Niyo mpamvu bisigaye bitandukanye na kera. Niyo mpamvu rero nakubwiye ngo nyine nta hantu ndi buvuge ngo ndabogamiye ngo ni byiza ngo cyangwa si byiza. Ni ukubera ko basigaye babikora bitandukanye n'uko byakorwaga. Yego. Reka twiganire ku musozo w'ikiganiro, ngira ngo hari tumaze umwanya muri turi kwigana njye na Suzana. Turayavuze. Ko tuyabaze. Guys, urubyiruko ndakeka ko hari ibyo mwahungukiye, imiryango, ababyeyi ndetse n'abandi bagiye batandukanye badukurikiye. Ndizera ko hari ibyadufashije, hari ibyo twabashije kumva byatugiriye umumaro. Suza, dusoza inama y'umunsi. Ako mwana, ibintu byo ko Theo yangize shangazi. None se ari guri ururabo, nakubwiye ngo indabo zose naki ibyatsi byose nago byitwa indabo. Yego, inama y'umunsi. Sinagiye mbivugiramo we ku bintu byose twavuze, nta nubwo nibuka aho twahereye. Twahereye mu mibereho yawe, turakomeza tuza mu rubyiruko, turakomeza tuza no mu miryango, dusoreje ku rubyiruko bamaze kumenya kwihitiramo. Yego. Inama y'umunsi rero. Mu bintu byose twavuze, ikiruta byose ni ugusenga Imana. Amen. Nta kindi nongeraho. Reka tubashimire abari badukurikiye, nanjye nta kindi nakongeraho. Nyagasana akomeze kubaha umugisha. Nizere ko mwakomeje kugubwa neza. Wowe wari uri kumwe natwe, ibuka gusubscribinga kugira ngo tugere kuri benshi kandi bagiye batandukanye. Suzana ngira ngo hari mwamubonye, tuzajya tubana kenshi na kenshi mu buryo bugiye butandukanye. Niba hari agakuru twungutse, tujya twica tukiganiriraho rimwe na rimwe, ariko kadufasha, atari ibyo kuva ngo nibyo hanze byo gutwika. Twebwe twice turebe ibyatugira umumaro, niba hari ibyo twabonye byadufasha kumva neza kugira ngo bagenzi bacu by'umwihariko no muririmbyi. Ariko tuzakora ikiganiro kigaruka ku miririmbire. Tuzagikora buriya. Yego. Okay. Kadusezeranya abakunzi bacu ko tuzakibagezaho. Ngenda bakunda cyane, nitwa Theophile Byukusenge mwene so, nako muzajye mukongeraho. Bye, ndabakunda cyane. Yego mwene so we. Nawe mwene so. Bye, mwakoze kubana natwe, Imana ibahe umugisha. Bye. Bye bye.